Isano isumba isanzwe. Dufite isano isumba isanzwe kuba dusangiye amaraso, kuba dusangiye uyu mubumbe, kuba duhuje ibyorezo, uruhurwo ntacyo ruvuze. Iby'amazuru wibizura, iby'uburebure ntubirebe, iby'ubuhutu wibihuta, iby'ubututsi wibitwara, iby'ubutwa nabyo bitwame. Kuko ubu turi bene mugabo umwe, uwaduhanze turamuhuje, aho yadutuje turahahuje, mucyo dutuze maze dutunge, dusasire isano isumba isanzwe. Naho kugenda wumva yuko ku butunzi bya mirengo utaturana n'abatindi, biragatsindwa n'amatiku, n'amatiku nimuyateshe. Dore iyo sano ntisanzwe, kuba na Yesu yaradusanze, akadusanga twarasaye, akadupfira ntawaronze, iyo sano ntibisanzwe. Ugiye usanganiye abasilamu ukabasangana ibyo bisasu ngo paka barasana amaraso aseseke, ku cyo bashaka ni ugutunga, ni ugutsinda, ni ugutwara. Iyo uburaya bwa burayi bucura inkota zo kudutsemba, maze umuzungu akatuzonga, ibyo dutunze akazungura, akadushukisha amashikarete ngo abone igishorashoro w'ibisheke, atari nk'ibi by'inyamasheke, ahubwo bya Jamaica muri Amerika, aho abacakara bacakarizwa mu bucuruzi busa ubuconco. Simba kage, ibyo mbabwira ni amateka, byarabaye, byaratashye, ntibiherutse, byaracitse, ariko rwose ndabibabwira ko ibisa nk'ibyo bidaherutse. Ubu kubana biramenyewe, ibihugu byinshi ubu birahuza mu kujya inama, mu kujya ingamba, mu bucuruzi no mu buhinge, niyo sano ntisanzwe. Hakenewe isano isumba isanzwe, isano isanga abasuwisi bagasabana n'aba Santarafurika batabasahurishije ibisasu, boshya badasangiye isanzure. Isano isanganya abasore bakabisanga n'abasaza, kandi kera byasaga naho rwose bisaba ubwungo, ubwo se uwo mugani ntimuwuzi? Isano isangiza abadasa, isano yunga bangana, isano ishyingira ab'amashyo ikabashyingira b'indushyi, bamye biruka ayo mashyamba batanatunze ibyo ku mashyi. Iby'iyo sano ni mubisange, yayidusangije muyisenge, isura yayo isasirwe, isuri yayo ibe nk'isumo, ubwiza bwayo n'isaro, kuko budusigira isomo. Iby'amasura ni mubisese, iby'ubusembwa ni mubisende, kuba mutuye aho mutuye bivuze ko muhuje byinshi, n'iby'iyo sano ntimubisenye. Si ubwo muturanye inzu ku yindi, umutima w'umuba mu wundi, kuki mushwana mupfa amagambo, kuki guhuza mutaguhuza, kuki utamusura ngo musabane? Dore ibyo byose ni ubutindi, kuba muturanye birakwiye, kuba muhuje inyoko muntu, kuba muhuje ingorane, iby'ibi byorezo murabizi, iby'iyo sano mwibisesa. Dufite isano isumba isanzwe, kuba dusangiye ubutumwa ni nayo sano isumba izindi, naho kubyuka ngo uw'abasindi by'ayo moko byo ni ibindi. Si ubwo Yesu uko yadusanze amaraso ye akayasuka ku musaraba, isura ye igasiribangwa n'imisumari, utanga isura asanganwa ubusembwa ngo acungure ab'isi basaya busambo, na bamwe yasanze basamara, yarababwiye ati urwo rusengero mu rusigi wari umusaka, n'ubwo basiganwa no kuzisana basanga basenga basenya ngo barasane aho basengera, nabo bamusanze ntiyabasenda. Si ubwo Yesu tujya dusenga yagusuye yagusanga, si ubwo wamusanganiza imisango aturisanga wowe basumba, cyangwa ahubwo wasuherwa kuko agusanze mu busambanyi n'ubusinzi, cyangwa abamba utagisenga? Ahubwo se Yesu na se ntibasa? Niyo sano ntisanzwe, niyidusangiza kudasonza ngo hato tudasabiriza mu misozi, tugasaba n'abadasabana batwima amaso. Uwo musangira ubusaswa, kuki umusamaguza busazi aho kumusana bisirimu, kumwe abasare basayura uwasaye, ntuzi ko ariwe muzasazana? Kuki uwo mwasangiye akabisi n'agahiye mugasangira amasereka, bakabasasira umusambi mukanahasoba, uwabasamye ntasohoke ngo abaseke? Kuki uwo wasamuka musebya ukamukoza isoni kubw'amasambu? Si ubwo wiyibagije isombe mwasangiye? Si ubwo iyo sambi isumba ibere mwasangiye? Ubwo iyo sano ntisumba isambu? Umukozi ugusukurira ibikosi n'isabune akanasasaho utashobora kwisasira, usesemutusanze asinziriye,
ugasese mwaboshya usanze umusarane waba usanzwe ukora ntubasaba rest kuba umusumbya sarere ntibimubuza gusaba rest d ibyo bimenye kandi ubizirikane abadasigasira iyo sano ngo idasaye igasandara ahubwo bagasigara basiga amasura ngo barasa n'ibisabo bazasangwa badasa nk'uko Yesu yasaga bazisanga barasaye ubuswa barasambiye mu isayo gahinda gasaze uw'imisatsi y'uwasambanaga yasukuye yasabiye uwari warasabitswe n'ubusambo bwo gusahura agasinzira boshye uwasinze umusururu usembuye nubwo yasabirwaga gusinduka ubusambo uwo yarabisuzuguraga boshye uwasesemwa amase iyo sana atasigasiye ntiyamusenze uwo ni Yuda kuki uyu ryugasagura ibyo usigaje ukabisesemwa ntibyagasaranganijwe abasangira ubusabusa Yesu agusanze muri iyo sayo urumva utahasiga isaro uyu sasa ubusaswa ibisaswa bigasaguka ntuzi ko hari abatagira umusambi barambika umusaya ku gasi iyi si sazwe n'abasa nk'uko usa badasahidira abasabiriza urumva isura yayo itabisa n'isayo hakenewe isano isumba isanzwe ni musigasire iyo sano isumba isanzwe bitari ibyo musingiza yabasangana ubusembwa aho kuzazamuka umusozi Siyoni mwasigara muri iyi si y'imburagasani isi isaritswe n'ubusambanyi ubusahuzi ubusinzi n'ubusambo n'abasenga basambana ntibazazamuka bazasigara mu isi ndabona satira amasaha y'amasahani kigisigwa nasigaga reka ngisubike ku munsi wundi nzaba nasibye nzagaruka nsigikindi nzasigikindi gisa niki mwe simbasize musigara na mahoro masaya ari umusizi Irankunda Jacques.